Ndashimwe bene data, nongeye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Ni Pastor Leoporo ubasuhuza. Umunsi dukomeje ijambo ry'Imana byanditswe byera by'uyu munsi turabisanga mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice birindwi ndetse no mu bice umunani. Ni kiganiro Yesu yagiye agirana n'abafarisayo ubwo yagendaga abasobanurira neza uwari we, ko yaje yaturutse ku Mana kandi akaza mu isi, ariko ntibabyemere ndetse bakamurwanya, atari n'abafarisayo gusa, na bene se wa Yesu. Ntago Bibiliya igaragaza ko bigeze bamwizera, bumvaga ko ari umuntu usanzwe, ntibemere ko ari umuntu waje aturutse ku Mana. Mu byagaragaraga mu ruhande rumwe birumvikana, kuko babonaga yaravukanye nabo kwa Yosefu na Mariya, ndetse barakurana bafatanya mu mirimo itandukanye. Rero byari bigoye kubona ndetse no kumva yuko bene se bumva ko ari Imana, ari umuntu waje avuye ku Mana. Niyo mpamvu abafarisayo kubyemera no kubyumva byabagoraga cyane. Rero ijambo nyamukuru ry'uyu munsi turarisanga mu gice cya munani, umurongo wa 31 na 32, haravuga ngo: nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura Imana ishimwe cyane. Aya ni amagambo akomeye Yesu yabwiye Abayuda. Biravuga ngo ni Abayuda bamwizeye. Byumvikana yuko hari n'abandi batamwizeraga, batanamwemeraga ko ari Imana iri mu bantu bayo. Iyo usomye iyi mirongo y'igice cya karindwi, igice cya munani, usanga arizo mpaka zagiye zibaho hagati y'Abayuda, abatware, abantu bakomeye n'abaturage bamwe na bamwe. Bumvaga yuko Yesu Kristo atari umwana w'Imana. Aho yageze ababwira yuko imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva muri wo, abemeye bakanywa kuri iyo migezi y'amazi y'ubugingo bazabona ubugingo buhoraho, bazemera kwakira uwo mwuka wera bazabona ubugingo buhoraho. Ndetse si n'ibyo gusa, abasirikare baza kumujyaho impaka. Ubwo uwitwaga Nikodemu yazaga akavugira Yesu imbere y'abafarisayo. Rero byari byinshi cy'abari benshi bumvaga yuko Yesu Kristo atari umwana w'Imana, kimwe n'uko biriho muri iyi minsi ya none. Hari abantu bumva yuko Yesu Kristo atari umwana w'Imana, atari Imana yaje ivuye ku Mana kugira ngo abatuye mu isi abiyereke. Uko byaba bimeze kose rero, nta kizabuza Yesu kuba Imana, nta kizabuza Yesu kuba umwana w'Imana. Wabyemera utabyemera, Yesu ni umwana w'Imana. Ijambo rye ravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana ribivuga. Rero Bibiliya yatubwiye ngo nuko Yesu abwira Abayuda bamwizeye bose, arababwira ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Kuguma mu ijambo ry'Imana no kuba mu ijambo ry'Imana nibyo duhora tubafasha umunsi ku wundi. Buri gitondo abantu batandukanye bakitanga bagategura ijambo ry'Imana kugira ngo abantu b'Imana yewe n'abandi bataramenya Imana ntihabura abafungura YouTube kugira ngo bumve ibi byanditswe byera. Kuba mu ijambo ry'Imana cyangwa se kuguma mu ijambo ry'Imana ni ugukora ibyo ijambo twumvise ritubwira. Hari uburyo bwo kumva ijambo, hari n'uburyo bwo gukora ibyo ijambo ry'Imana ritubwira. Reka rero tuvuge ngo kuguma mu ijambo ry'Imana bishatse kuvuga iki? Bishatse gukora ibyo ijambo ryatubwiye. Niba ijambo ry'Imana ryavuze ngo twizere, tugerageze kwizera, niba ari ugukora, niba ari ukwihana,
niba ari ugufasha abababaye muri iyi minsi ya nyuma y'umwaka. Abantu benshi baba bategura kwishima no kunezerwa, bishimira ibyo bagezeho, ariko ni na byiza gutekereza ko hari abandi bababaye batabasha kugira ibyo babona. Rero nshuti bakundwa bene data, ndabashishikariza kandi ndabingingira kugira ngo tugume mu ijambo ry'Imana, dutekereza no ku bantu bababaye batabasha kwishimira umwaka ko bawushoje bagiye gutangira undi, bitewe n'ibibazo by'ubukene, bitewe n'ibibazo byo kutabona ubushobozi, bitewe n'ibibazo by'uko bababaye, abari mu ntambara hirya no hino, abari mu bukene butandukanye, abari mu burwayi. Reka tuvuge ngo nituguma mu ijambo ry'Imana tuzaba abigishwa ba Yesu by'ukuri, tuzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzatubatura. Imana ibahereze umugisha. Nibyo mbifuriza, kuguma mu ijambo ry'Imana dukora ibyo ijambo ry'Imana ridutegeka. Cyo ni kimwe, kandi ndabifuriza kuguma mu ijambo ry'Imana tugendera mu kuri kw'ijambo ryayo, kandi dukizwa n'ijambo, tugakomezwa n'ijambo, tukongererwa imbaraga mu ijambo ry'Imana. Tubasha gufasha, tukabasha gukora, tukabasha kwamamaza inkuru nziza kubwo ijambo ry'Imana. Imana rero bashyigikire, duharanire kumenya ijambo, kandi duharanire gukora iby'iryo jambo ridutegeka, nibwo Imana izatwishimira kandi ikaduhereza umugisha muri byose. Nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Amen.